Ndabasuhuje mwese bakunda amakuru mugezweho na kinyamateka, mbahaye ikaze mu mwanya w'amakuru yaranze icyumweru. Ni amakuru yagarutse ku nkuru nyinshi zo kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994, dore ko byahuriranye n'icyumweru cy'icyunamo cyatangiye tariki ya 7/2024. Aya makuru mugiye kuyagezweho nanjye Alice Mukeshimana. Reka ya makuru tuyahere tariki ya 7/2024, aho u Rwanda n'isi rwibutse ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Hirya no hino mu gihugu habereye umuhango wo gutangiza icyumweru cy'icyunamo no gutanga ikiganiro cyateguwe na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Minubumwe ikaba yarashimye ko Kiliziya Gatolika yahuje gahunda z'icyumweru na gahunda zo gutangiza kwibuka ku nshuro 30. Muri diyosezi ya Kabgayi, Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa ari kumwe na Musenyeri Simaragde Mbonyintege, umwepiskopi wa Kabgayi uri mu kiruhuko cy'izabukuru, bitabiriye umuhango wo gutangiza icyumweru cy'icyunamo ku rwibutso rw'akarere rwa Kabgayi. Nyuma yo gushyira indabo ku mva iruhukiyemo imibiri y'abatutsi bishwe muri Jenoside 1994, mu ijambo ry'ikaze ry'umuyobozi w'akarere ka Muhanga Madame Kayitare Jacqueline, yatangaje ko ku bufatanye na diyosezi ya Kabgayi na Ibuka mu karere ka Muhanga bagiye gushyira ikimenyetso cy'urwibutso rwihariye rwa Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 kuri paruwasi ya Ntarabana. Yakomeje avuga ko mu gice cyandiza iyi paruwasi ya Ntarabana iherereyemo, Abatutsi bishwe muri Jenoside batabonetse ngo bashyingurwe mu cyubahiro kuko bagiye babicira hafi ya Nyabarongo bagahita babarohamo. Tukivuga kuri iyi nkuru, reka tubabwire ko tariki ya 12/2024 kuri paruwasi ya Ntarabana hashyizwe ibuye ry'ifatizo ritangira urugendo rwo kubaka ikimenyetso cy'urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Ni umuhango witabiriwe na Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa, umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi, abayobozi b'akarere ka Muhanga n'abandi bashyitsi batandukanye. Iki kimenyetso cyangwa se monima kizashyirwaho amazina y'abishwe muri Jenoside bakabaroha muri Nyabarongo. Bamwe mu barokokiye kundiza n'abafite ababo bajugunywe muri Nyabarongo bavuga ko bizajya bibafasha kwibuka amateka ashaririye banyuzemo no kubona uko bibuka bishwe muri Jenoside mu gice cyandiza, bakajya banahazana indabo mu gihe cyo kwibuka. Muri iki cyumweru cy'icyunamo twabagejejeho ubutumwa bwa Komisiyo y'Abepiskopi y'Ubutabera n'Amahoro bujyanye no kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Ni ubutumwa bufite insanganyamatsiko igira iti "Nimuvugurure imitima yanyu hamwe n'ibitekerezo byanyu." Ni ubutumwa bushishikariza abakristo kwivugurura ku mutima no mu bitekerezo kugira ngo bakomeze kubaka u Rwanda rwuje amahoro n'iterambere. Muri ubu butumwa bwashyizweho umukono na Musenyeri Anacleti Mwumvaneza, umwepiskopi wa Nyundo, akaba na perezida wa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, atangira yibutsa ko umuntu afite agaciro n'icyubahiro imbere y'Imana, bityo ubuzima bwe bukaba bukwiye kubahirizwa. Avuga ko bibabaje kuba hirya no hino hakomeje kugaragara akarengane no guhutazwa k'ubuzima bwa muntu. Musenyeri Anacleti akomeza avuga ko ibyaha birimo na Jenoside bikomoka ku mutima mubi wimika ibintu ukanga Imana n'abavandimwe. Mu nkuru zijyanye n'ubutumwa bwa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, twabagejejeho inkuru ivuga ko iyi komisiyo ishishikariza abakristo kwitabira ibikorwa byo kwibuka. Mu butumwa bujyanye no kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, Komisiyo y'Abepiskopi y'Ubutabera n'Amahoro yasabye abakristo kwitabira ibikorwa byo kwibuka no kugira uruhare muri gahunda zo kwimakaza ubumwe n'ubudaheranwa mu Banyarwanda. Muri ubu butumwa, Kiliziya yibutsa abakristo guhagurukira rimwe bagafatanya muri gahunda zose zo kwibuka no kubaka igihugu gishyize hamwe. Bagira bati "Kwibuka si ibya bamwe gusa, ni ibya twese. Nta ugomba kwishyira ku ruhande, nta kwigira ntibindeba. Twese dusangiye amateka kandi dukwiye kwiyumvamo ko twese turi abavandimwe, ko dusangiye gupfa no gukira." Dukomeje n'andi makuru twabagejejeho muri iki cyumweru. Nyiricyubahiro Antoni Kardinali Kambanda, Arikepiskopi wa Kigali, akaba na perezida w'inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda, yagiranye na Radio Vatikani ikiganiro ku myaka 30 ishize habaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Yagize ati "Aho icyaha cyakwiriye, ineza yarushijeho kwasendera." Ni amagambo Kardinali Kambanda yakoresheje agaragaza urugendo rwakozwe n'u Rwanda mu myaka 30 ishize habaye Jenoside yakorewe Abatutsi. Yanagarutse ku ruhare rwa Kiliziya mu rugendo rw'ubumwe n'ubudaheranwa mu myaka 30 ishize habaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Yagize ati "Urupfu ruratubabaza cyane, ariko duhumurizwa n'uko hariho izuka. Igihugu cyacu cy'u Rwanda cyanyuze mu mubabaro, none ubu kirimo kuzuka." Abajijwe ku kibazo cy'ivangura, Kardinali Kambanda yavuze ko kiriho kandi ari ikibazo kikigaragara hirya no hino ku isi, haba muri Afurika n'ahandi. Yatanze ubutumwa bwo kwitandukanya n'icyaha cy'ivangura, amacakubiri n'inzangano, ahubwo abakristo bagaharanira kubaka ubuvandimwe, kuko abantu bose aho bava bakagera ari abavandimwe, nk'uko Papa Francisco abitwibutsa. Ni mu kiganiro Kardinali Kambanda yagiranye na Radio Vatikani ku wa kabiri w'iki cyumweru dusoje.
Muri iki cyumweru kandi twabagije inkuru y'amateka ya Padre Pierre Simon wagizwe umurinzi w'igihango kuko yanze gutahana n'ababirigi asize imfubyi yareraga. Kuwa 29 Ukwakira 2023 Padre Pierre Simon wari umupadiri wa diyosezi ya Butare yagizwe umurinzi w'igihango kubera ibikorwa yakoze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Bimwe mu byaranze Padre Pierre Simon nuko yanze gusiga abana yareraga ngo ahunge mu gihe cya Jenoside anahisha Abatutsi benshi bamuhungiyeho. Nyuma ya Jenoside akomeza kwita ku mpfubyi kugeza yitabye Imana mu mwaka w'2022. Padiri Pierre Simon azwi cyane ku rukundo ruhebuje rwamuranze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ubwo yitangiraga abana bo mu kigo cy'imfubyi cya Cyotamakara mu murenge wa Ntyazo mu karere ka Nyanza n'abandi bahahungiye akabarokora. Amateka ya Padiri Simon avuga ko ubwo abasirikare b'ababirigi bicirwaga mu Rwanda ku ya 7 Mata 1994 ambasade y'Ububirigi i Kigali yasabye Padiri Simon ko yatahana n'abandi banyaburayi yanga gusiga abana n'abahigwaga icyotamakara. Mu yandi makuru twabagejejwe muri iki cyumweru harimo n'ivuga ko umushinga wo gutangira imirimo yo kubaka ikibaya cy'amahoro mu Ruhango ugiye gusubukurwa. Mu birori byo guhimbaza umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana byabaye kuri iki cyumweru tariki ya 14 Mata 2024 mu Ruhango byitabiriwe n'abakristo basaga 120,000. Musenyeri Baltazar Ntivuguruzwa umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi yatangaje ku mugaragaro ko imirimo yo kubaka ikibaya cy'amahoro cy'ingoro ya Yezu Nyirimpuhwe izatangira muri Nyakanga uyu mwaka 2024. Musenyeri Baltazar yaboneyeho no gushishikariza abakristo bose gushyiraho umuganda wabo uko bashoboye nk'uko bari batangiye kuwutanga. Biteganyijwe ko umushinga wo kubaka ikibaya cy'amahoro cy'ingoro ya Yezu Nyirimpuhwe mu Ruhango uzatwara agera kuri miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Iki kibaya nikimara kubakwa kizaba gifite ubushobozi bwo kwakira abarenga 30,000 bicaye neza. Amakuru yaranze icyumweru rekanya soreze kuri iyi nkuru yo mu gihugu cya Kenya barashimira umuganda wa Kiliziya Gatolika mu iterambere ry'igihugu. Perezida wa Kenya yatangaje ko iki gihugu gishimira uruhare Kiliziya Gatolika igira mu iterambere ry'igihugu. Yabitangaje nyuma yo kwakira no kugirana ibiganiro n'abepiskopi bahagarariye inama y'abepiskopi muri Kenya. Yagize ati "Kiliziya Gatolika ni umufatanyabikorwa w'Imena muri gahunda zitandukanye z'iterambere ry'igihugu cyacu. Twishimira umuganda wabo mu burezi no mu buzima kandi twifuza no gukorana mu guteza imbere imiyoborere myiza." Hari mu biganiro byabereye mu ngoro y'umukuru w'igihugu i Nairobi. Shuti bakunzi ba kinyamateka, aya makuru yose hamwe n'andi tutababwiye ku buryo burambuye murayasanga kuri www.kinyamateka.rw no ku zindi mbuga nkoranyambaga za kinyamateka harimo YouTube, Facebook na Twitter, hose ni kinyamateka. Turabashimiye mwebwe mwese mukomeje gutera inkunga kinyamateka ndetse namwe mutangiye kuyikurikira vuba. Mukomeze kugira ibihe byiza naho ubutaha. Mwari kumwe nanjye Alice Mukeshimana.